imbabazi n'urukundo bitarangira. Iyo yaremye isi n'inyanja n'ibiguruka byose, ibyo yabiremesheje imbaraga z'ijambo ryayo. Iyo Mana iri mu ijuru ibyifuza byose biraba, yihamagare. Urukundo bitarangira, iyo yaremye isi n'inyanja n'ibiguruka byose, ibyo yabiremesheje imbaraga z'ijambo ryayo. Iyo Mana iri mu ijuru ibyifuza byose biraba, yihamagare. Abisirayeli bageze ku nyanja itukura, babonaga biragiye nawo kubataba ruhari, aho Imana yabavanishije imbaraga zayo. Harimo imbaraga nyinshi mu ijambo ry'Imana yacu, yihamagare. Bariya baririmbyi bose muze mujye muri ikorari Elayo, Elayono, Ebenezeri na Safiro. Mwinjire hano turirimbane ya nyuma dusoze.